Imyenda mu gitondo nsanga imyenda yayijyanye yo. Ngo? What? Hey. Ubundi ugira ubwenge? Ese uri kumbona ukabona nta bwenge mfite muri umutwe wanjye? Ntabwo. Yewe yewe gatiti, noneho ko waryamye muri rwari, habaye iki? Yewe! Eko wambabariye. Aha na nyagasani, wagira noneho yasaze. Imipango yabo yose mpora nyikubwira, ntushaka kubyumva. Ibyo birabareba. Uzabimenya. Ibikize nzamenya, ariko umwana ntukanege iminsi. Ahubwo reka nkubwire, umva, mutumye njagarara mu mutwe, ndumva ntatuye. Umenya bamukubise cyangwa yasi. Aracyahumeka we. Data we, tugende uhanyereke basi kumana ko umugabo. Keza, Keza we, Mutoni, muze hano mbabwire. Zawumenye none kandi ni biriya bintu naraye mvangavanze, umutwe wamenetse burundu. Ikintu usakuriza abantu. Zawumenetse. Ubundi wagabanyije inzu. Ariko reka mbabaze, Nyiraminani yagiye he? Nyiraminani se turararana? Si wowe urarana nawe. Mukuru wawe yagiye he? Ni wowe nicyo ndi kubaza. Ntabwo mbizi. Ese ntabwo ubizi? Yagiye nyine. Niba se uri kumubaza mu barara. Njyewe umuntu mu gitondo nabyutse, nariryamye, ngiye kubona mbona umuntu, urumva, ari kuzinga imyenda mu gitondo, nsanga imyenda yayijyanye yo. Ngo? What? Hey. Witeka ashimwe. Ese ibyo mvuga ntabwo byumvikana kwe? Ntawe uhari n'imyenda ye yayijyanye. Hey. None mukuru wanjye ugiye kumbwira ko yagiye njye ntabizi? Yagiye kandi mu gitondo nabyutse mbura umuntu neza neza, ntambuza kumva. No, ntabwo bishoboka. Ni igice kidashoboka koko kwe, kuvuga ngo ntibishoboka. Hey. Woo. None se reka mbabaze, sibyo mwazi ko muri kunseka? Ubu niba umuntu koko yagiye, wowe ko ari we mujya muganira cyane, ntabwo mwamenyera aho yagiye basi? Nakubwiye se, reka nkubwire, gute mukuru wanjye yafata umwanzuro nk'uwo nguwo ngiye watambwiye? Ibintu uri kumbwira ntabwo ndi kubyumva. None se wakwigendeye mu cyumba? Hari ubwo bajya baguhisha mu cyumba, wakigenda ukajya kureba ko kuko imyenda itagiye nawe yatangiye. Nkubwire, sibyo, njyewe noneho ubu tuvugana nkeneye kumenya, ni wowe urarana na mukuru wanjye, hari ikintu mwaba mwapfuye nijoro? Twapfuye iki? Ntabwo naje ninezerewe, ahubwo inzoga nazanye irahari. Reka mbabwire, mugende munamve impande, genda nigendeye. Ahubwo reka nkubwire, umva, mutumye njagarara mu mutwe, ndumva ntatuye. Hey. Keza, Keza. Keza, huyu ni nani? Sha, munamve impande mani, njye kana nigendeye. Zunguza. Ariko izi ntambiro zampamije rero. Zampamije. Umva bro. Iki? Ariko ubundi ugira ubwenge? Ese uri kumbona ukabona nta bwenge mfite muri umutwe wanjye? Ntabwo. Ariko chérie, ndagukunda mana we, chérie nyambi we, nareko madamu nkunda we, ese we umunsi. Nakoze ibintu bike none mbure n'ubwenge nabuke bunjyana no kunyara. Wabuze ubwenge. Ko mfite ubona ubwenge bukujyana mu nzoga. Ko mfite umunjyana mu kabari, si ubwo ntabwo ari ubwenge? Aho ubera ikigoryi. Kuganira n'abandi bagabo. Aho ubera ikigoryi. Ubu umugore wawe cyamujyanye urakizi. Igihe nahereye nkubwira, ngaho kuri telefone, bro, wamenya iby'urugo rwawe. Ngaho turi kumwe, bro, wamenya iby'urugo rwawe. Uraho urasamye, wasamiye mu kabari. Ese urugo rwanjye ni gute narumenya? Hari ubwo njya ndara mu gasozi? Hari ubwo njya ndara mu gasozi? Ntabwo urara mu gasozi, umugore wawe mwararanye. Ntabwo murya, ntabwo mbahahira. Urabyutse usanze umugore wawe ntawe uhari. Ushobora no gusanga n'ibyangombwa byawe byose nta n'ibyuzuye birimo. Ntabwo yabijyana sha, umugore wanjye arankunda. Yabijyana he? Ubundi se yabinyuza? Ubundi se yabijyana bikamumarira iki? Menya ngo imipango yabo yose mpora nyikubwira, ntushaka kubyumva. Ibyo Hari igihe birabareba. uzabimenya. Ibiki se nzamenya? Ariko mwana, ntukanege iminsi, urabizi uri sister, ntukanege iminsi, sibyo? Ibyo birabareba. Umugore wanjye ntiyabijyana, ndikubwizaho ukuri, ntabwo yajyana ibyo bintu. Uzaba uri kurira nk'uruhinja. Mwana, reka njye kwifatira rimwe, dore hano biranyishe, ibindi bireke. Genda. Urumva azabijyana wese ntabwo Ziba! azabijyana. Se noneho yabaye? Yewe, yewe gatiti! Noneho ko waryamye muri rwari, habaye iki? Yewe! Eko wambabariye. Aha na nyagasani, wagira noneho yasaze. Yewe, yewe, si umugore waza ahantu ari we? Yewe, shaka njye kukubwira umugore wawe ahantu. Nkawe ubundi wari urimo ureba iki? Ndeba. Ntacyo, ariko rwose narumiwe ngo ntacyo. Ke ariko uzi ko uri mwiza. Ndi mwiza? Ufite isura nziza, ufite uruhu rwiza, ke. Waje uvuze? Uri mwiza. Ahubwo mbona mubwira ahantu nyine, mbwira mwerekana nyine tujyana. Ariko ibaza nka mukuru wanjye yumvisha umbwira ayo magambo. Ese hari ikibazo? Ariko ngwino. Ushaka kumbwira iki se? Rero mubwira ahantu tujyana, ariko mubwira. Ariko nawe ye, umva nkubwire, ngabo uretse nkubwire, kambanze njya gukaraba, dore ndasa nabi, ntanduze uwo mupira wawe. Iminota 2 yonyine. Ntabwo dutinda. Tugende, ntabwo dutinda. Iyo. Se kuri kundeba cyane? Kirere we, kirere we. Niki sita? Umugabo wawe. Umugabo wande? Umugabo wanjye se byagenze bite? Hahandi kuri rwari nyine. Mana we, shadoni yanara none yaraye ku kazi byibura. Ngurujya kureba. None se yapfuye? Mana. Menya bamukubise cyangwa yasi. Aracyahumeka. We data we, tugende uhanyereke basi. Mana koko umugabo wanjye. Keza. Ngambwira rero ibintu nzaniye hano. Uvuga ngo urumva Keza, ariko uri keza. Rekerayo nsenge. Erega buriya izina ni Ahubwo se- ry'umuntu. Ariko Izina ni ibaze ry'umuntu. bamubwiye nk'ubu mukuru wanjye abonye ibintu urimo yavuga ngo iki? Cyari keza we. Mwana wanjye. Agasakumiro mw'abantu. Ntabwo akoze keza. Ntabwo ari wibigira imisatsi, ariko. Shakira. Mbwira ikintu nzaniye ahangaha. Nyine urumva ke, kamubwira, sibyo? Uri mwiza kandi uri na keza, urabona nyine izina ni ry'umuntu, sibyo? Ingo. Keza kandi uri na keza, sibyo? Shana uri mwiza we, Imana yakuremye ku munsi wa mbere yabitekerejeho, kuko buriya ku cyumweru iba yaruhutse, ariko ku wa mbere uba uri mwiza pe. Reka. Ni ukuri ko Imana yarakuremye ntiyigize ibura None reka n'isura mbanze n'imwe. nkubaze. Mukuru wanjye ni mubi? Nyine nawe ni mwiza, ariko iyo nza kukubona mbere ye, nuko naje iwanyu nkasanga wowe wagiye ku ishuri, iyo nza kukubona mbere ni wowe mba nahise ndambagiza, ni ukuri pe. Ahubwo sha. Mukuru wanjye agize atya aragiye nk'aho wagiye kumureba. Sha keza, sha. Nanjye urankeneye. Sha mbabara, ukore mu mutima wanjye wumva uko utera, sha kora mu numva ko utidunda, uri kwidunda. Ntabyo ndi ngo kumva. piku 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 nyine biridunda, sibyo? Mwana, Sha umva. wanyemereye shake, ni ukuri pe. Umva se, byerekana ntagushe ku ngingo icyo nshaka, sha. Se ubundi urashaka iki? Wampaye mwana. Nguhe? Nguhigize? Shake kwe, ariko se wowe uri umwana, wowe uri umwana kwe. None se ubu reba nka mukuru wanjye adufashe cyangwa uriya mushiki wawe. Ayo biriya we bindekere, byo biriya mukuru wawe cyangwa uriya mukobwa se. Mana, inzu mfite si nini se, si uyizi? Noneho ufite mushiki wawe, umva mana y'isi n'ijuru, noneho uriya nambonye mpagararanye nawe gutya. Reka shusho, reka umwana, ariko uzi ukuntu ari mwiza, ariko umva nakurya wese ngakuruma. Mwana, nyemerera basi, sibyo? Nyemerera, sibyo? None se buriya ufite uburyo ki se wabigenza? Mbere cyane, ariko simbizi, si ubizi? Ahubwo mbwira niba wemeye tugende, tugende. Ushobora, umva mbabarire cyane batazamfata. Bande se bagufata iwanjye? Ninde wagufatira keza? Ahubwo wowe byemere, sibyo? Byemere kwera, sibyo? Okay, nimba ufite uko ubigenza nta kibazo. Urabyemeye? Sawa, twagiye.